dushimana ko yongeye kuduha andi mahirwe na ndakunda kuvuga amagambo ko amahirwe y'Imana iyo duha tutari beza ikarusha kutwongerera umunsi ku wundi n'ubuntu bwayo niyo mpamvu mu rwandiko rwa mbere Petero yanditse yaravuze ati kimwe cyo gituma Imana itwihanganira ni ukugira ngo hatagira umuntu umurimbuka. Bavandimwe, dufite amahirwe yo mu isanganyamatsiko y'ibyiciro twatangiye kuhishurwa kwa ni Kristo mu isezerano rya kera n'irishya. Ngumye kunezezwa cyane n'amahirwe ijuru ryaduhaye adasanzwe rwose, kandi Imana ifite umugambi yuko tugomba kumenya ukuri, kuko abantu bakeneye kumenya umugambi w'Imana bakamenya n'ihishurwa ry'ijuru bakabisobanukirwa cyane, ku buryo umuntu agomba komatana n'Imana azi iyo akunze iyo ariyo, ku buryo umuntu agomba kumenya Imana atayibwirijwe n'abantu ariyo ubwayo yamusuye, nk'uko twabonye amagambo akomeye, nk'uko Imana ubwayo yageze ku rwego yibwiririza Satani akarinda acibwa mu ijuru yanze kumva imiburo yayo, niko yifuza gusanga utuye isi wese izabinyuza mu nzira zayo, izabinyuza muri ibi bibwirizwa, izabinyuza mu bitabo na Bibiliya, kugira ngo umuntu wese amenye ukuri kandi bariza ahabwa icyubahiro, kandi mutazamenya ukuri ntabwo Imana ntabwo izamurenganya. Niyo izi byose, kandi izi neza yuko ntacyo izakora itabanje kubwira abana bayo kugira ngo ibintu byose bijye mu buryo bwiza. Tujye gusenga rero, tujye mbere mu byigisho kugira ngo twongere tukomeze isanganyamatsiko yacu y'icyigisho cya gatatu. Ubu tujye ku cyigisho cya gatatu, kandi hamagara buri munsi kubikurikirana. Turimo tureba mu isezerano rya kera, guhishwa kwa Kristo mu isezerano rya kera, ariko nitugera muri rishya bizatangaza abantu, umuntu azajya asanga ni bitangaje bizatangaza, kuko ushobora kuzibeshya ko ufite Bibiliya yose yuzuye nyamara wayibumbura nkurikije uko tuzayisoma ukazasanga ufite Bibiliya igice. Rero ndasaba buri muntu wese kuzaba amaso kandi agakurikira ibyigisho, kandi si kuza tugira umumaro cyane, bizadufatanyiriza hamwe kwitegura ubwami bw'Imana. Reka dushime Imana uwahanze ijuru n'isi, ukarema inyanja n'amasoko, ubeshejeho isi yose. Turagushimye cyane kubw'ubuntu bwawe, tugushimiye ahantu heza waduhaye kugira ngo tuvuge ibyawe, tugushimiye ko ugifashe imiyaga ino gukuri kwawe kugera hirya no hino uhabwa icyubahiro. Tugirire neza maze amajwi yacu n'ijambo rya turimo tuvuga byose bijyanwe mu mbaraga idasanzwe, kugira ngo imitima yacu irimo yumve ubutumwa bwawe uyirusheho kwikura mu gitereko, maze ubashe kudutuzamo gukiranuka, uduhe amahirwe meza yo kwitegura ubwami bwawe. Duhire kandi uturengere mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, nshuti nkunda, twatangire mu ijuru dutangire tubona uburyo ni Kristo, uburyo ni Kristo ari umwe mu mugambi mubi yari afite wo kugira ngo amategeko y'Imana aveho. Twabonye ko icyaha gikomeye twajya tubibona neza, tubona mu itangiriro ubugome yakoresheje ababyeyi bacu ba mbere ni ukubatoza kwanga amategeko y'Imana. Tubona ikintu gikomeye cyane yuko n'ubwo mugambi yawugerageje Imana yadutabaye, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Dukomeje kurebera isanganyamatsiko yacu guhishwa kwa Kristo, igice cya gatatu cy'uno munsi. Ibyigisho byacu byose bishingiye mu byacu 17 umurongo wa 7 mu ijuru habintambara. Impamvu intambara yabaye mu ijuru twarayivuze kandi tugomba kuyivuga, ni uko Satani yari amaze kwanga amabwiriza yose y'Imana. Ni ikintu gikomeye cyane. Tubona isomo ry'Umatesalonike ko ntabwo Yesu azaza cyangwa se ntabwo Kristo azaboneka kurya kwimura Imana kutabanje kubaho. Bavuga kwimura Imana nta handi iba ntaki, ahubwo amabwiriza n'amategeko yayo byose Satani azabyimura bikureho. Nicyo bita azaba arimo ahishura ubugome bwe. Nitugumye muri ibyigisho muzagira mwumva insanganyamatsiko yabyo, kandi ndabizi ko Imana izatugirira neza. Rero tugiye kubumbura bibiliya tujye mu itangiriro igice cya kane, ibyerekeye Kayini na Abeli. Twabonye ko Adamu na Eva bamaze gucumura Imana ikabakurikiza agakiza, kandi dushima Imana ko bakakiriye. Ndashimira Imana yuko kukakira kwabo byabateye umunezero, bisazira amahoro ngo bigire ikamba ry'ubugingo. Ariko abana babo babyaye Kayini na Abeli, Imana hari ikintu gikomeye yakoze. Nshaka kuvuga kuri abana igice cya kane cy'umwe itangiriro, ndashaka kubabwiramo amagambo makeya kugira ngo tujye mbere ariko atangaje ibyerekeye Kayini na Abeli. Bari abana babiri,
Kayini yari umwana w'imfura. Abeli yari umwana wamukurikiraga. Bari bafite amaboko y'ingobyi y'Edeni yari hafi aho ngaho, ku buryo papa wabo yajyaga abashorera bakabajyana akabereka ingobyi y'Edeni babagamo. Bari baratojwe iby'igitambo. Ntabwo ikibazo uyu munsi none Kayini n'Abeli bari bafite muri kiriya gihe cyabo, ntabwo ari ukubaka igicaniro. Oya bavandimwe. Gicaniro Kayini yari azi kucyubaka mu buryo bwiza. Ndabamenyesha ko Kayini kuko yari wavutse mbere ahari wenda nubwo bitabigaragaje birashoboka ko yigishaga na murumuna we kwe bakubaka igicaniro kose yababwirizaga hamwe. Ndababwira yuko ikibazo aho kiri uyu munsi none mu itangiriro igice cya kane turimo tureba guhishurwa kwa Kristo ntabwo ari ikibazo cy'uburyo ki bw'isengero. Oya. Isengero rwose abantu bose bubaka isengero nziza. Ntabwo ikibazo rwose cya Kayini n'Abeli ari uyu munsi rero turimo tubonamo hano ntabwo ari ikibazo cyo kujya ku rusengero kuko inzira yo kujya ku rusengero bose bari bayizi yari imwe. Ntabwo ikibazo Kayini yashinjwa ari amatafari mabi yari yubakishije igicaniro cye yangiza abiro akazana amatafari meza. Ikibazo ntabwo ari sima munyumve neza. Ntabwo ikibazo wenda se yaba ari inkwi yaba yarashatse mbi. Ni inkwi rwose bashatse neza. Ariko ikibazo cyabereye gitangaje ni igitambo. Bapfuye igitambo. Kubera iki? Imana yaratanze amategeko n'amabwiriza avuga ngo mugomba gutamba igitambo kiva amaraso. Kayini ati oya njye sinzabyumvira nzazana ibiva mu mbaraga zanjye. Abakristo benshi mbere nyuma ya Kayini. Umva uyu munsi none amadini ikibazo yose afite si uko afite isengero mbi oya rwose, si uko afite abayoboke babi oya rwose, si n'uko yewe adafite bibiliya ahubwo ikibazo ni ukumenya Imana basenga. Abenshi baramaze gukizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko ariko abandi bo barinda gukizwa n'umuntu bwa Kristo. Abagize ngo nabo ngo bamenye umuntu bayigishijwe ko gukizwa n'umuntu ari byo gusa amategeko nayo akava umva nawe. Satani icyo agendereye ni ukugira ngo abantu batumvire icyo yakoreye Kayini munyumve neza bavandimwe. Icyo yakoreye Kayini gitangaje yafashe Kayini amubwira ko amategeko nta kintu amaze y'Imana arangije amuha imbere y'amategeko wishwe kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irishya amuhimbira amategeko ahimbureka amabaza njya nibaza nti Satani ni umugome Kayini katigishijwe gutamba ibishyimbo katigishijwe gutamba imyumbati yabikuye he? Ntiyabonye se abikora ibyo bintu? Ntiyabonye nyina abikora ibyo bintu? Ntiyigeze abona murumuna wabigerageza ubundi Kayini yabikuye he? Yesu atanga igisubizo ati umubi yaraje ni wowe w'ibyuka ubukungu. Bavandimwe wari uzi yuko Kayini yahuye n'ikibazo gikomeye cyane cyo kwirengagiza inshingano Imana yarashyizeho agahita ajya ku ruhande rw'umwanzi kandi akagenda agiye? Irinde kwirengagiza imwe mu ibwirizwa ry'ijuru kuko kuryirengagiza ushobora kubura ubugingo. Bavandimwe iyo usomye mu itangiriro tubona ku mugambi wa Kayini yashyize mu bikorwa umugambi Satani yifuzaga kandi bisoza Kayini amara ingorane ikomeye cyane bisoza Kayini abuze ubugingo. Kubura ubugingo ni gute? Kubura ubugingo ni igihe cyose umuntu adashyize mu bikorwa icyo Imana imuhamagariye gushyira mu bikorwa. Igihe cyose wirengagije amabwiriza y'Imana uba uri mu nzira yo kurimbuka. Ushobora kuba uri inyangamugabo y'igitangaza, ushobora kuba umuntu mwiza w'igitangaza, ariko igihe ku mabwiriza y'ijuru wirengagijeho ntihabe na rimwe uba uri mu nzira yo kurimbuka. Byashoboje Kayini yishe murumuna wa Abeli. Nta kindi kintu bapfuye, nta kindi kintu bazira, ariko bapfuye kumwe igitambo wakenewe undi ntikemerwe. Bavandimwe, ingingo bita gusenga nicyo gikombe kigiye kudandabiranya amahanga. Nk'uko mu ijuru Imana yaremye abamarayika ngo bajye bayisenga bayikore, Satani nawe niko mu isi ashaka ko abantu bose bagomba kumuramya bakamukorera kandi bizashoboka. Hazaboneka abana b'Imana bazagaruka ku ruhande rw'Imana kandi bizasoza banatsinze. Aha rero
ibyerekeye kandi na bere muzabyige neza kuko turishubira ni Kristo nubwo byashuje nubwo byashuje Kayini abaye nk'utsinze kuko yishe muri umunawe amaze umuntu yagombye gutakira ku butaka kandi nawe ashyirwaho ikimenyetso niyo mpamvu iyi misengere igomba kuzasozwa dushyizweho ikimenyetso ushyizweho cy'Imana cyangwa se ushyizweho cy'ubushitani iyo usomye mu itangiriro igice cya gatandatu ndashaka kubereka ko urubyaro rwa Kayini rwaragwiriye rumaze kugwira bigira mu gice cya gatandatu Imana ifata icyemezo gikomeye cyane kuberekeza abantu ngo barusheho kugomera Imana bica amategeko yayo reka babwire nababwiye ingingo ikomeye Imana itazihanganira iyi ngingo bita kwica amategeko y'Imana Yesu azaza Mikaeli azatahaguruka Satani yazamuye mu ijuru Mikaeli arahaguruka ayizamuye mu ngobyi y'Edeni Mikaeli arahaguruka Yesu arizira na hano ubwe Imana imaze kubona ko Satani amaze kugomera Imana cyane abantu amaze kubahindura yamaze kubahindura ibindi bintu basigaye bavuga ko amategeko y'Imana atakibaho nibwo Mikaeli yahagurutse kandi igice cya gatandatu Kayini yanze amategeko y'Imana ndetse kubera ko ubwishyu bwa Kristo kose yagiye afata abantu amabwiriza Imana yose yashyizeho Satani agenda yakuraho kandi mukaro nyirabayaza no kuyakuraho uyu munsi wa none ni umugambi afite icyakora Imana ihamagara umuntu wese mbere yuko isaba kunama imbabazi ko umuntu wese agomba kubanza kwiyandikisha mu bitabo byo mu ijuru kandi akabwirwa gushyira mu bikorwa icyo Imana ihamagarira cyose aha rero itariki ya gatandatu abantu batangira kugwira mu isi babyara abakobwa aya magambo arakomeye cyane abantu batangira kugwira mu isi babyara abakobwa kimwe mu bimenyetso biranga kurimbuka ku isi mwibereza kimwe mu bimenyetso biranga kuza kwa Yesu kimwe mu bimenyetso biranga yuko isi igeze ku musozo ni uko isi igomba kubyara abakobwa benshi ibi byaratangaje cyane mbisomye muri Bibiliya uko zijanisha ku isi uzasanga abakobwa aribo benshi igitsina gore aricyo cyinshi ni bimwe mu bimenyetso biranga iminsi y'imperuka biratangaje icya kabiri nk'uko Eva nyuma y'uko yakoze icyaha yashyizwe ari we muntu wagiye munsi y'ubutware bw'umugabo Imana ikaba ati noneho kuko uzanye icyaha ukazana ubutaka izi ngorane ukaba ari wowe wazanye ingorane zose umugabo wazagutwara ni nako Eva yakoze ubushobozi bwose kugira ngo agumye arwanire cya cyubahiro Imana yaramuhaye kugira ngo abiharanire ni nako bigomba gusoza rigenze Eva mu minsi y'imperuka azahaguruka arwanirire ubutware bwe azashaka kubona ubutware nk'ubwo Imana yari yaramuhaye mbere Eva mu minsi y'imperuka azaba afite imbaraga z'indenga kamere azashyigikirwa mu buryo bukomeye cyane ku buryo Eva azahaguruka ahagarare haguruka ahagarare kugira ngo arebe ko yakwirengera bavandimwe amagambo arakaze cyane kandi aremereye ku buryo muraza kubibona bisohora vuba abantu batangira kugwira mu isi babyara abakobwa abana b'imana bari abakobwa b'abantu ari beza baronguramo abo baturanije bose uwiteka agati umwuka wanjye ntazawuharuhanya n'abantu iteka ryose kuko ari abantu b'umubiri ni uko rero iminsi yabo izaba imyaka 120 reka buri kintu kigendere muri iki gice abana b'imana batangiye kubona abakobwa b'abantu batangiye kubanuramo abo baturanije habaho gushyingira uko abantu b'imana n'abapagani uyu munsi wa none ibi bintu biratangaje cyane abana b'imana bamaze kwivanga ntiwatandukanye ubukristo n'umupagane abantu bose babaye kimwe ndashaka kubasomera ibintu bigera kuri bitandatu ibintu byo kuri bitandatu byarangaga iminsi yo kwa Nowa zarangaga iminsi yo kwa Nowa baranditse ngo iminsi yo kwa Nowa mbere y'umwuzure hari ibintu bigera ku bitandatu byarangaga iyo minsi yo kwa Nowa aho turi mu itangiriro cya gatandatu ikintu cya mbere abantu bo kwa Nowa bari barirundumire mu bushakashatsi ngo ku buryo bari mu bantu bavumburaga impano zitandukanye mu bantu bari abavumbuzi b'abashakashatsi
kandi buri mpano yose yo mu gihe cyo kwa Noa yagombaga kubyaza umusaruro nabo mu gihe cyabo ngikiro cy'ambere kandi uko byemeze mu gihe cyo kwa Noa niko zabimeze mu isi biruka ikintu cya kabiri kubaka amazu neza barushanwa byari byaragiye bitwara intekerezo z'abantu mu gihe cyo kwa Noa hari abanyabugeni bazi gukora ibintu neza ku buryo wajyaga bukaburiza ati mva iyi nzu niyitangaza bari abavumbuzi bari abashakashatsi bari abantu bazi gukora ibishoboka byose ku buryo bavumbura ibintu kugeza ubwo ku kibazo cy'amazu bari baragikemuye bavandimwe ndimo nababwira ibitatu byavugaga iminsi kwa Noa kugira ngo tuze tubihuze n'igihe cyacu wishwa kwa Kristo none kuki kwa Noa baragwa n'ibyo bintu ikintu cya gatatu icyaba tubonye ko bari abavumbuzi kandi barose kubaga umuntu wese ku mpano ye agaterwa inkunga kugira ngo impano ye ijye imbere cya kabiri kubaka amazu neza barushanwa byari byarabatwaye umutima icya gatatu ni bifuzaga Imana kuko bumvaga bihagije iyo bavugaga Imana bumvaga ko imbaraga zabo zihagije ibyo bigatuma bashobora kwimurira mu biganza by'umwanzi burundu icya kane guhakana Imana kwitabaho byose bituma bavuga ati Imana ntibaho bavugaga Imana ngo ntibaho ibwo bya Daniyeli yo ntarahirye bajyaga kuyisura barayibonaga umunsi ku wundi ariko barahakana baratsetse bati Imana ntibaho ndashaka kubabaza uyu munsi wa none isi dutuyeho siyase niyoboye abantu bariga siyase bagasobanurwa ko isi yabo mu buryo bw'ihindagurika bakagurwa ko imaze amamiliyari n'amamiliyari menshi kandi abantu bakumva ko kuba twaturutse ku nguge ku buryo iyo myizerere ifitwe n'amamiliyari mu isi kandi ntabwo ifitwe n'abantu boroheje ifitwe n'abantu bakomeye isi kwa Noa nayo yari iri ku rwego kuko bari bagenderaga kuri siyase kuko kugira ngo abantu bagende ku ijambo ry'Imana bagenderaga ku bihimbano by'abahanga bo mu isi bavandimwe ibi bintu byabaye kwa Noa bakuyeho amategeko yose y'Imana basigara bagendera ku by'abahanga bo mu isi bashyizeho bavandimwe n'uyu munsi wa none niko bigomba kugenda kubera iki uyu munsi wa none ubuvumbuzi buriho bugomba kwerekana yuko isi ifite ikibazo cyugarijwe n'isi kandi abahanga bo mu isi bagomba kwiringirwa no kwizerwa ariko ijambo ry'Imana rigateshwa agaciro ni uko byagenze ko kwa Noa guhishurwa kwa Kristo ni uko ubushake bwose n'iby'Imana ishaka kumvisha abantu bayo biciye mu ijambo ry'Imana ibyo byose bizateshwa agaciro hahabwa agaciro iby'abana b'abantu cya gatanu niba mara guhakana ko Imana itabaho rero kurema ibigirwamana bimeze nk'abantu abantu bazatangira kubisenga icyo kwa Noa bari bararemye ibigirwamana abantu bagiye baremye ibigirwamana ahantu hose ku buryo buri muntu wese ngo yari afite Imana senga kandi agizwe nayo bavandimwe iyi si yacu yabimeze ite kwa Noa icya gatatu cyeremereye cyane ibirori byasimburanwaga n'ibindi imikino inyonyemo n'iyindi niba hari ikigirwamana cyari kiriho mu gihe cyo kwa Noa ni ibintu bita ibirori hari ibirori ku buryo abantu bose umuntu wabaga adafite ikirori yabaga agikoresha muri bene wabo buri muryango wakora gushoboka byose ku buryo uhorana ibirori utabatirishije umukobwa wabo yarongoye umukobwa watarongoye umwana wabo yambaye umwana wabo atambaye hari umwana wavutse umwana atavutse hari kwa kana kaduturage bashyingije uwo tashyingije kwa runaka byagenze gutya bahora satani yakoze ibishoboka byose ku buryo iteka ryose abantu bahora n'ibirori kubera iki ibyo biro byagombaga gutuma abantu badatekereza Imana no kwiga ijambo ryayo kandi uwo mutego baguyemo uyu munsi none isi yacu igomba kugwamo hagomba kubaho imikino oya hagomba kubaho imipira oya hagomba kuba betting umva hagomba umuntu wese agomba gushyirwa mu mikino ku buryo umuntu wese ahita n'icyo ashaka kuko kugira ngo umuntu ajye kwiga ijambo ry'Imana ntiyabona hagomba kuba mu mikino
amadini agomba gushakira abantu ibitaramo bashakaga gusa kunezeza irari ry'ubwibone bw'imitima yabo maze bahugira mu bibanezeza no mu gukora ibi kuko bari batakifuza kugira Imana mu bitekerezo byabo ntibyatinda batangira guhakana k'Imana ibaho bavandimwe ibintu byakomeye cyane uyu munsi none isi ntihakana k'Imana ibaho abantu benshi ushobora kubaza Imana basenga umuntu arutse kumpamagara arantangaza cyane uba hanze mu Bwongereza yari muri Terera cyangwa se muri gari ya moshe igihe yagendaga ngo yaricanye n'umuntu arangije yambwiye amagambo arantangaza ngo igihe uwo muntu yari amwegereye ngo yarinjiye mu Kirwande undi yese ashima inshuti zanjye ati none se ubundi yumbwira gutyo ngo Imana ishimwe icyo n'umuntu usenga ubwo ni Imana asenga atari ubundi abasenga Imana udasenga ati n'ugapfa ubwo kuvuga gutyo ati byamutangaje nuko yaje gusaba ko adasenga Imana mu ijuru rero buri abantu bafite ibyo basenga mujye mubitondera ushobora kuba umuntu asenga ukajya ngo arasenga Imana mu ijuru afite indi Imana aramya akakujyana ubwo ngo arasenga ariko adasenga rero bavandimwe mu gihe cyo kwa Roho abantu bari bari kuvuga basigaye basenga ibigirwamana ubwenge bwa kimuntu bakaramya imirimo y'intoki zabo maze bakigisha n'abana babo gupfukamira ibigirwamana bavandimwe ngo bashinze ibicaniro by'ibigirwamana byabo mu mirima no mu biti by'intohera byari mu busitani ibiti by'amoko yose byari bibabereye igicucu iminsi yose babyeguriye kuramya imana z'impimbano ntibatangaje cyane muri ibyo biti hari ubusitani bwiza burimo utuyira tureture kandi duhuhamo akayaga ibiti byari bifite imbuto z'ubwoko bwose kandi bitatseho ibishushanyo n'ibindi byose bishobora gukura intekerezo cyangwa kureshya abantu maze bikabayobora kukuramya ibigirwamana bo babihisemo kujya ngo bayobore kuramya ibigirwamana abantu bimuye Imana mu bwenge bwabo maze baramya igishushanyo abantu biremeye iki gishushanyo abantu biremeye ku gihe cyo kwa Nowa isi igomba kugikora mu minsi iheruka kugira ngo abongere bakirane kigomba kuremwa andikise za kirema umunyezamu yerekana ko uburyo kuramya igishushanyo bigira ingaruka agira ati abiremera bazahwana nabyo n'ubyiringira wese ni itegeko rigenga ubwenge bw'umuntu ko iyo twitegereje duhinduka umuntu ntazigera amenya ukuri ku giti cye ngo yitunganye kandi yiboneze ubwe niba intekerezo zitazamuwe ngo zirenge urugero rwa kimuntu niba zitazamuwe mu kwizera mu rwego rwo gusobanukirwa ubwenge n'urukundo bitarondoreka umuntu azahora arushaho guhenebera abarenga ibigirwamana bageragezaga kubiha imico n'ingeso by'umuntu maze urugero rw'imico mbonera y'izo mana rukamera nk'urwo munyabyaha ku iherezo biteshwa agaciro uwiteka abonye ko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo iteka ari kuri gusa iteka ryose kandi isi yose yononekaye mu maso y'Imana yuzuye urugomo Imana yari yarahaye abantu amategeko yayo ngo ababere umushorera mu mibereho yabo nyamara barayishe kandi ibyaha byose byakozwe kubera iyo mpamvu abantu bakoraga ubugome ku mugaragaro nta gutinya ubutabera bwari baturukaga hasi nk'umukungugu maze imiborogo y'abarenganaga igera mu ijuru bavandimwe ibintu ni ibintu bikomeye cyane ibintu kugira ngo abantu babyumve bisiguye uyu munsi wa none hagomba kubaho ubugome oya hagomba kubaho ubugome kugeza ubwo umuntu imbozi zava ku bantu ku buryo umuntu afata undi amukora ubugome abantu batetse nawe yabisomye bahaburi kandi ubu ngenda mubyumva hirya no hino aho abantu bafata ubugome ukumva umuntu afashe umwana waramutetse neza aramuriye ukabita kuse uyu ni umuntu byagenze bite imbabazi zizava ku bantu ku buryo umuntu azasigara yumva n'abadayimoni burundu aha rero mu itangiriro wishwe kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irishya turimo turabona ukuntu satani yakoze ibishoboka byose arangije afata abantu bari muri icyo gihe abamaramo ubumuntu abashyiramo ubushitani burundu Imana ifata icyemezo cyo kurimbuka reka mubwire ikintu gitangaje muri iki gice iyo ikintu gisoma iki gice cyarantangaje satani niho hantu yageze
ku buryo umuntu wese n'utarabonaga yabyiboneraga icyo gitangaza soma hano mu itangiriro tukiri iki cyabo cya gatandatu byageze ku rwego n'ubwe afata icyemezo arabwiriza abwiriza imyaka 120 ni mu mabara tujyana muri iyo filime murebe ni mbere umuntu w'umusaza wabwije imyaka 120 ati imvura izagwa abahanga bize siyansi muri icyo gihe bakavuga ati nta mvura izagwa cyane ko nta mvura iri yakagera hasi arasobanura ati nyamara imvura izagwa bati wa musaza wo umuteka bitwa uwo musazi nubwo baragiye mu mugira urw'amenyo ku buryo isi yose yamuhagurukiye bavandimwe nk'uko isi yahagurukiye nubwo bubekera ko ari umutekamitwe ni ko isi izahagurukira abantu bose bubaha imana nabavuga ukuri yavuga ukuri arangira n'uhindutse umutekamitwe no ibi mu byumve niba nawe yaravuze ukuri akitwa umutekamitwe bakamugereka ko yabaye umusazi bakamugereka ko ari umuntu ufite ibintu by'iterabwoba niko bigomba kugenda nshuti zanjye ntihamagwa umuntu wese kumva umuburo w'imana kandi akihutira gushyira mu bikorwa abantu bari barize amashuri ahambaye abantu barize ibintu biremereye cyane nibo baragiye bafata nibo bamugaraguza agati nibo bafashe nibo bamutesha agaciro bafashe nibo bashaka kumushwanyaguza ngo kuko yakorwa mu munezero bari baramenyereye uyu munsi wa none umuntu uvuga ko isi igiye kurimbuka afatwa nk'umusazi afatwa nk'umutekamutwe ibitutsi batutse nowa itegura ko niba ugiye gushyira mu bikorwa icy'imana iguhamagara gushyiramo nubwo waba ufite umugabo mwiza gute nubwo waba ufite umugore mwiza gute bizasoza mubaye nk'abashwana bavandimwe aha nubwo yakoze ikintu gikomeye cyane abwiriza ubutumwa bwiza imyaka 120 reka mbabwire ikintu gitangaje kirimo muri iki gice nimutekereze abantu bo kwa nowa inkuge imaze kuzura imana igihe yahamagara bati nimuze mujye bo bakanga kuza nimurebe marayika utagaragara ashoreye inyamaswa ashoreye intare zikaza zikinjira mu nkuge abantu babireba inzoka zitura umurongo ziraza zikinjira inyoni zikura ibirere byose ziraza zirinjira abahamagara bize siyanse bahamagara abasorozofe bati nimuze mudusore banditse ngo bayoboye ibyo basobanura kuko byari birinze ubwenge bwa kimwe abantu bazapfa ubwenge satani azangiza ikiremwamuntu ku buryo ibintu bizajya bibaho abantu bazajya bihindura amazina ngo bazemera ko ari iminsi y'imperuka yishe n'ibyaduka byo mu isi y'imperuka gusoma intambara ikomeye bekana ngo ibyago n'amakuba imyuzure ibintu byose bizava ku isi ibyo byose bigaragaza yuko kirisito ubwe azaba yatukuza kandi ibyo ni satani uzabiteza ariko ndababwiza ukuri kuko abantu bazaba baramaze gupfa amaso ibyorezo bizaba babishakira amazina inkangu zizaba bazishakira amazina umva ndabwo hirya no hino inkubi z'umuyaga n'imiriro bizaza babishakira amazina ntabwo bazaboneka ibintu byo kureba kwa yesu keretse abanyabwenge nibo bazabimenya bavandimwe nk'uko igihe cyo kwa nowa satani yagiye abantu akabakuramo amategeko y'imana burundu yaragiye abo bakaba imico ye neza neza usibye nowa wenyine niwe warokotse kandi imana iramurengera rero umugambi wa kirisito ni iki nk'uko yabigenje kwa nowa akamaraho amategeko yose y'imana mu bantu bagasiga bahindutse nk'abadayimoni nicyo cyifuzo cye yifuza ko uyu munsi noneho agomba gukora nk'uko yagiye kwa kayini akamwoshya iby'imana byose akabimaraho nk'uko yaje kwa nowa akongera akabigenza kuriya uyu munsi none arifuza ku isi yacu agomba kuyigenza nk'uko abishaka ariko umuburo w'imana nk'uko nabwije imyaka 120 bagomba kuboneka abantu bagomba kubwiriza imyaka ikomeye imyaka myinshi kandi abantu bakabwira umuburo w'imana w'ibigiye kuba ku isi isi igiye guhura n'ikintu ritigeze ribaho kandi nta kindi kintu isi igiye kuzira muri iyo saha yanditse ngo isi ihumanijwe n'abaturage bayo bavandimwe uyu munsi wa none guhishurwa kwa kirisito mu isezerano rya kera nubwo icyo yakoze abantu bazi amategeko y'imana si ibyo ko ashima imana ko ntabwo imana ijya ibura abantu bayihagararira ndashima imana ko nuwa yabaye ku ruhande rw'imana kandi ashimira imana ko byarangiye ayitsindishije muvandimwe wakora kujya ku ruhande rw'imana ukayitsindishiriza bifite byose mu biganza wowe ku giti cyawe niwe wahitamo ibizima imana yonyine ikakugirira neza kujya gukira ku ruhande rwa yesu mwese 24 aya magambo araremereye cyane ku buryo abukomeye abworoheje
umuntu wese azagerwaho n'ingaruka z'uko banze Imana nk'uko kugiye byo kwa no umuntu wese agezweho n'izi ngaruka ni na kirisi igiye guhura n'ingorane kandi ingorane igiye gutegura amagambo agiye kosomera umurongo wa kane wa cyo cya 24 igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge isi cyitse intege ibaye umuhonge ku isi yagiye kuba ibyago bidaturutse ku kindi kintu icyo ari cyo cyose bidaturutse ku biza kuko abantu birirwa babivuga bidaturutse kuhindagurika ry'ikirere kuko abantu babivuga kuko niba mushaka kumenya ihindagurika ry'ikirere muzarebe ku gihe cyo kwa Nowa amahanga agiye kudakaswa isi igiye kunyeganyizwa impamvu ijya kubitera ngiye kuyisoma ibaye umuhoge abanyacyubahiro b'isi bacitse intege bavandimwe isi abanyacyubahiro b'isi bacitse intege Yesaya yari yarabihanuye babuze icyo bakora abadayimoni barimo baritugatuga babeshya bagiye kuva mu kinyoma cya satani sivuga ngo bagiye kukigwamo bamaze kukigwamo kuko bigiye kujya habona kuko bigiye kurangira satani ababeshye kandi ikinyoma agiye kubabeshya bagiye kugishyira ku mugaragaro birangira bafata icyemezo cyo kurwanya abana b'imana burundu umurongo wa gatanu ikizabitera ni iki ese ni iyihe mpamvu ibi byago bitarangira iyaba isi yari imenye impamvu ibi byago bitarangira igahamaga gukwita iva mu byago hakiri kare ikiyegurira imana umurongo wa gatanu impamvu ibi byago bitarangira baranditse ngo kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko y'imana nta kindi mubona ibi bintu byose birimo bibaho nta kindi mubona kibitera nuko isi yamaze kwanga amategeko y'imana nkuko kujya cyo kora wabafashe umwanzuro wo kuyanga satani nkuko yabakoreyeho icyo gihe uyu munsi none niko bigomba kugenda isi ihumanijwe n'abaturage bayo kuko banze amategeko y'imana barandika hano ngo banze amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka bavandimwe nta kindi kigomba gukurikira ibintu birimo bibaho nta kindi kigomba gukurikira ibintu turimo tubona ahubwo iyo usomye muri Isaya 58 umurongo wa kane twumva ko bavuga barandika ngo bwoko bwanjye nimunyumve shyanga ryanjye muntege amatwi kuko ari njye itegeko rizaturukaho kandi nzashyira amategeko yanjye abe umucyuvira amahanga bavandimwe imana yifuje ko amategeko yawe umucyumvira amahanga imana yifuza ko abantu bagomba kuyasobanukirwa neza ariko byarangiye isi ihagurukiye kuyarwanya no kuyakuraho niyo mpamvu ku gihe cyo kwa Nowa icyakozwe nta kindi satani yibasiye abantu bakuraho amategeko burundu isi ihinduka ukundi kuntu imana ifite icyemezo irayirimbura hari igihe abantu bavuga ko isi itazarimbuka ukagira ngo hari wenda n'uko ariyo nziza oya ahubwo kubera ko abantu bazakabye kwica amategeko y'imana satani azoshya abantu azabura ko amategeko y'imana yayakuvanyeho kandi umunsi wa none abari mu murongo wabyo kugeza ubwo umuntu azaba ari umunyedini ariko yari akimubwiye kugeza ubwo umuntu azajya asoma ibyanditswe byaratsindwe ariko intege n'ibyubahiro by'aho yavukiye bimubuza amahoro agume yo mu idini kandi umutima we utabimwemerera bavandimwe iyo usomye neza kuko mbere n'abahanuzi ubona amagambo akomeye cyane ku ipaji 23 ni nawe ushaka gusorezaho aratangaje 23 reka dusome dushaka gusorezaho ntacyo bitwaye wishwe kwandika izo mu isezerano rya kera bavandimwe Kayini nta kindi kintu yazize yazize kutumvira amategeko y'imana arangije nduka igicamu cye nta kindi kintu abere yahowe bavandimwe ntabwo yahowe ko yasambanye abere ntabwo yahowe abere ko yibye abere ntabwo yahowe yuko hari umuntu yahemukiye abere yahowe yuko yashyize mu bikorwa kumvira amategeko y'imana byatumye abere yicwa uyu munsi rero ni ibyo satani yamaze gutegura neza kandi umutego w'uwo urajya gushyirwa mu bikorwa ariko mbere namaze kwifashisha 23 kugeza umusozo reka mbasomere amagambo ari hano makeya dore ku 118 usome habaye undi munsi muremure irindi joro ryo kwicisha bugufi no gusenga nyamara akomeza kumva itegeko ryo kumusiga nk'ikike ricyumvikana mu matwi ye satani yari hafi kugira ngo amwongorere amuteze gushidikanya ko kutizera ariko Aburahamu atsinda imigambi mubisha ubwo bari bagiye gutangira urugendo rw'umunsi wa gatatu uwo mukurambere areba mu cyerekezo cya ruguru abona ikimenyetso yari yarasezeraniwe yarasezeranijwe ariko iki gicu cy'ikuzo
kibudikira umusozi Moriya maze amenye ko rya byamubwiye ari ijwi ry'Imana rivuye mu ijuru. Bavandimwe, basomeye amagambo atangaje ya Aburahamu, nawe icyari kigendere Satani baraho abagira ngo yongorore umuntu ya magambo y'Imana yose yavuze n'amategeko, Satani abihindure n'umugambi we. Ariko isomye hano makombe n'abahanuzi ku magambo ashaka gusohorezaho page 75. Reka muri dusohoreza ari amagambo nayo Aburahamu Satani ashaka kumuteza kugira ngo amukureho areke kumvira amategeko y'Imana, niba umugambi w'umwanzi. Niyo mpamvu yegereye Aburahamu cyane aramututira, bishoboka bite se Imana ko yavuze ngo ntukice ikuteze kujya kwica? Nyamara umugambi w'Imana, Imana yari yabivuze, ariko Aburahamu agombye kwiringira Imana, Imana imusubiza ibyo yavuze. Kwa Nowa byafashe bigenze bite? Ibyaha byatumye isi ya mbere y'umwuzure yiturwa ibyo yakorewe n'ubu biriho. Ibyaha byatumye isi ya mbere y'umwuzure yiturwa ibyo yakorewe n'ubu biriho. Mu mitima y'abantu ntihakibamo gutinya Imana. Oya, umva amagambo bavandi, mu mitima y'abantu ntihakibamo gutinya Imana. Barandika ngo kandi amategeko yayo ntibayitayeho, ahubwo barayasuzugura. Amategeko y'Imana yarasuzuguwe cyane uko byari bimeze mu gihe cya kera. None ko biri bavandimwe, ndimo ndahamagara umuntu wese uko nawe yatanze ububura akabwira isi igiye kurimbuka. Ndiko imiburi ukeneye kubwirwa abatuye mu isi yose, Imana igiye kurimbura isi, Yesu Kristo agiye kugaruka mu buryo budasanzwe. Ntabwo azaza aryamye mu muvure, azaza nk'intwari, kandi azaza ari igishyitsi cya Dawidi, azaza ari ibuye rikomeye cyane, kandi azakuye amahanga yose. Ni gute bizasoza? Baranditse ngo mu bantu benshi cyane bari batuye ku isi mbere y'umwuzure, umunani gusa ni bo bizeye kandi bemera ijambo ry'Imana binyuze muri Nowa. Mu myaka 120 umubwiriza wo gukiranuka yaburiye isi ko igiye kurimbuka, nyamara ubutumwa bwe burirengagizwa ndetse buranasuzugurwa. Bavandimwe, uyu muburo ntukereze kandi uwiteho, kuko ushobora kuwusuzugura n'umuburo Imana yakugeneye ukazasanga ntujye kubona undi muburo burundu. Ndabinginze, ndabinginga cyane, ukaba yarasubiye buri muntu wese. Kandi atwereke igihe duhagazemo, basoje bavuga ngo iki? Barareka ngo niko n'ubu bimeze, niko n'ubu bimeze. Mbere y'uko atanze amategeko agaruka guhana abatayumvira, abanyabyaha baraburiwe ngo bihane, bareke inzira zabo mbi. Ariko umuburo nta kivuze kuri benshi. Intumwa Petero aravuga ati mu minsi y'imperuka azabakobanya bakobana bakurikiza irari ryabo, babaze bati isezerano ryo kuza kwera irihe? Uhereye aho basekuruza basinziriye byose bihora uko byahoze, uhereye ku kuremwa kw'isi. Mbese aya magambo ntituyabwirwa buri gihe kandi adaturutse ku batubaha Imana, ahubwo tuyabwirwa na benshi bo muri twe bafite inshingano no mu itorero. Bavuga ko nta mpamvu babona ituma habaho impuruza. Abo mu itorero bavuga ngo nta mpamvu babona ishobora kubatuma impuruza, ibwirizwa byabo ni iterabwoba. Bavandimwe, ndabinginze, reka mwuka w'Imana asure buri muntu, kandi nk'uko kuza kwa Kristo kuzahishurwa n'uburyo munyabugome. Abo bose bavuga ngo kumenye ko bamaze gutera ikirenge cy'umunyabugome. Icyakora uracyafite amahirwe yo kuza Kristo ngo akwakire. Reka kirambe ibiganza bye uza kwakira. Hari umuntu ushaka kuguta Imana, njyewe ndashaka gufata icyemezo nkakwiyegurira burundu, ndashaka gutangira kubahiriza amabwiriza n'amategeko yawe yose wandikishije, ndashaka kugira amahoro masa, kuko twabonye ko uyakurikiza ntuzagira amahoro masa. Reka Yesu acyambuye ibiganza akwakire, reka ufate icyemezo, wivuga ngo nzagifata ejo, wiraragiza. Reka ufate icyemezo cyiza kandi uritegura kukwakira, bituma turushaho kuyegera, bituma turushaho kugira ibyiringiro. Maze uko Yesu ajya kugaruka azasanga twaragendanye n'ubushake bwe, amategeko yanditswe mu mibereho yacu, nibyo gusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dushime Imana. Mana nziza idukunda, turagushimye haba icyubahiro. Niwe wagize neza utanga amahirwe ku gihe cyo kwa Nowa, abwiriza imyaka 120 yose, umuha amahirwe y'umusaruro w'abantu 8, abandi bagumye mu byo barimo barinangira. Mwami dutabare, rengera abakobwa bawe bateze amatwi ibyigisho, rengera abahungu bawe bateze amatwi ibyigisho, rengera abana bawe bose bari mu mpande z'isi bateze amatwi ibyigisho. Bahagarareho maze ubakure mu bubata bw'icyaha, udushyire mu bubata bw'umudendezo. Turifuza ko amategeko yawe isi yamaze kwanga uyandika mu mitima yacu, utugenzereze uko ushaka, utunyuze mu nzira ikwiriye, uzadushoboze kuzatabaruka amahoro mu izina rya Yesu.